icyo gihe nanatanze comment ivuga ati ntabwo umukozi w'Imana yarakwiye gushingira ivuga butumwa rye kugusebya abandi bantu. Yego. Koko niba ibyo avuga niba ari n'Imana yabimubwiye. Gushyira ibyaha hanze by'abantu. Atari ko kwitagatifuza ukerekana ngo kari we mukiranutsi gusigaye, ukerekana ko ukoreshwa ngo imitangaza kandi ukiyamamaza mu bwenge. Vuga ati ngewe n'abarwayi barakize, abasida n'abasengeye, ibyo bintu sinabizanye kuri kamera. Uri kubwira abantu ko utabizanye kuri kamera, ariko dinimaniyeri ya publicité, hari publicité indirect n'irdirect, urimo wiyamamaza. None nkavuga nti ngiye ibintu ndabikemanga. Icyo gira mvuze ngo ndabikemanga, niho rero bampagurukiye bihereye kuri we n'abandi. Puru barantuka koko, ariko abantu benshi bagarutse kunsaba imbabazi nyuma. Babonye ibibaye ati yokoyo we tikuntu nakwanze n'ukuntu nagututse ngo wibasiye umuhanuzi w'Imana isumba byose, ati none burya ati byo wavugaga byari byo he ntimujye mugira. Mu minsi yashize rero ababona audio zigiye hanze zivuga Elize aho yafasabye by'ubusambanyi n'ibiki bintu nk'ibyo, abantu nyine bari umirwa baravuga ati se burya no wa muntu nawe wibasiye abapozi b'Imana, yahereye kuri Bishop Rugagida abyibuka, akurikiza Apotre Mignone, akurikizaho ADPR adagaza, akurikizaho n'abandi bantu bose kabisa. Umukozi w'Imana wese ufatika agakubita hasi kugira ngo asigare kuri tere ari nka wenyine, abantu bose bamuyoboke ngo bagende abasegere bakira indwara bagire gute. Uziko yageze rigiye yibasira n'umuvugizi wa RIB ngo bamuvuzeho ngo ibiki n'ibiki ngo muri cano zibikora nabi cyangwa z'abantu babeshya abanyarwanda. Icyo gihe avuga yuko ugorose azamujyana mu nkiko n'ibindi. Icyo noneho mbonye iyo audio ndikanga, none uyu ni wa muntu abantu wari warita abantu bafataga nk'umuntu mutagatifu. Mama Sharire, impamvu bikubajije uhuza gute uko kwitagatifuza kwe na biriya byavuzwe by'amaudio yagiye hanze ameze kuriya agaragaza faiblesse ziwe cyangwa ko nawe burya ari umuntu nk'abandi? Ubihuza gute na biriya jambo rivuga ngo imbuto umuntu abiba niza asarura kandi akibo ugereramwe abandi niko nawe ugererwamo? Niki wabitubwiraho? Ndabivuga mu buryo butatu, Imana nifasha nkabyibuka. Jowe amakosa abantu bakora ubitse umutwe ndavuga inti nanjye ndaje ndebe RIB njya numva ngo yirirwa ifata abantu nidafatuye oya ntibazongere no kuvuga ngo baragenza ibyaha byabizaniye ibimenyetso barabyifitiye. niba dafatuye umuntu ndahita menya ko harimo akabazo, kuko umuntu araje yivugiye ko yishe yanyweye amaraso avuga ko ariko kaza akora n'abandi bantu, ahubwo abo bantu yavuze nabo bazabashaka azabavuga. Numvaga ariko banze yaravuze ngo ko kwari kugira ngo amenyekane, nta wamenye cyabimuteye. Ntawamenye icyabimuteye. Hano haba utuntu n'utundi jowe, haba ibintu ngewe ntarabona ibintu nabonye hano nubwo nari nzi ko bibaho. RIB rekwiye kubishimirwa cyane, igikombe rwose kugufungura mu by'ukuri. Uyu muntu atagiye kuregera baravuga ngo umugabo mgaseka imbohe, abantu batwumve neza, ntabwo turi kwishima hejuru yuriye, ariko ari ibintu umuntu. Ako rero tujye tureka no kwigira abantu beza ngo turenze n'igipimo, ubundi tutanishimye twababara. Ubu senge kuvuga ngo mbabajwe nuko bamufunze uriya mugome washinyaguriye Asiya muri rwa rwego. Ubu tugiye kwa Justin umugore we tukamuha kamera batakibana we ntiyavuga. Tugiye kwa Pastor Claude tugaha umugore bari kumwe n'uwo batandukanye bo ntibavuga. Ngo tugiye kumva ibyo umugore we babanaga, nawe n'utandukanye nawe yavuga. Nta bintu birenze izo kamera zanyu koko. Pasi mwagiye mujya gutabariza abashonje bagakurikiranwa n'abadiaspora bakabagaburira. Ariko kugeza ubwo umuntu aburi inkuru y'uwaguye akababara zinonyatse. Rero babuze inkuru barababara. Barababara. Hagira rero inkuru idahagaragara yokoyo we. None se bura Mama Sharire hari ikintu wenda umuntu ashobora kwibaza. Buriya ari waganiriye n'umuntu biriya bintu wenda by'ubusambanyi, katwe gutinya kubivuga mu mazina yabyo kuko biri hanze, ari n'umuntu wafashe iriya audio y'ikiganiro akayishyira hanze, buriya uwakoze amakosa aruta ayundi ninde? Uvuze amakosa aruta ubuzima tubamo none bushingira ku mahitamo y'ababyeyi bacu
y'ejo hashize. Ubuzima abana bacu bazabamo ejo hazaza bushingira ku mahitamo yacu y'uyu munsi. Amwe mu mahitamo ntasimburwa ni uguhitamo neza ishuri umwana wawe akwiye kwigamo, ishuri rirera umwana wuzuye, ishuri rihagarara mu mwanya w'umubyeyi, ishuri ryigisha guhuza umutwe, umutima n'ibiganza. Iryo shuri nta handi warisanga uretse muri Authentic International Academy Kicukiro. Authentic International Academy Kicukiro, ishuri ritanga uburezi bufite ireme, rigatoza kubaha no gusabana n'Imana no gushyira mu bikorwa ibyo yigishijwe. Ishuri Authentic International Academy Kicukiro riherereye mu murenge wa Niboyi, akarere ka Kicukiro. Nyaruka wandikisha umwana wawe imyanya itarashira. Ushaka ubundi busobanuro wabariza kuri nimero 078885 cyangwa ukatwandikira uciye ku rubuga rwacu wa@aia.ac.rw. Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko twicaranye n'umutumirwa wacu, niwe tugiye kuganira. Simushya Iyobokamana TV kuko dusanzwe dukorana ibiganiro by'ivuga butumwa. Ni munyemerero dutangire cyo musuhuza kandi tumuhereze ikaze Iyobokamana. Mwiriwe neza kandi muraho murakomeye Mama Charlie? Muraho Jo. Amakuru Turashima Imana. Ndakubona cyane rwose. Yego. Mu marineti meza n'ikanzu nziza n'agatambaro keza n'imisatsi myiza. Mbese nyine uri umuntu ukeye nk'umukozi w'Imana ugabura ibyayo. Amen. Mumeze neza rero? Bibagiwe. N'agakweto keza. N'agakweto keza. N'agasaha keza. Amayi. Hallelujah. Ngaho. Byose n'ukubera Imana. Hari umuririmbyi wajya guha uririmbaga agakiza ng'Imana yaduhaye ku buntu ngo yakagize ikiranguzo cy'ibyo afite byose, ng'imyambaro ng'ibiki. Amen. Ngo agakiza yakagize ikiranguzo. Ariko ni ngira rero ngo ni ibintu byumvikana rero. Ni Mukeshimana Emerita tugiye kuganira cyangwa Mama Charlene. Charlene arahameze neza? Charlene ameze neza. Nabonye mu minsi yashize mwari mwamukoreye ibirori by'isabukuru, byari byiza cyane. Byari byazujemo n'abastari rwose batandukanye. Yego. Rega se ubu nabonye muri komanteri ku kiganiro yaranditse ngo marego ariko Mama Charlene ngo abastari bisinga babashaka mwiki. Gakabura gutumira abapasiteri ngo n'abakozi b'Imana ngakazana ngo ba Mico the best na ba Ndahiro Valence Papi nabande. Ndamubwira ati bari yase mubizi umutego ko atari abakozi b'Imana. Ndavuga ni rero buri ati bizagutagaza ko abantu utekereza ko ari abakozi b'Imana usanze atari bo, ahubwo udatekereza ari bo. Ahubwo se abantu Imana ijya kwangaje abakozi iba hariste. Ndabizi. Ku buryo ujya kuvuga ko Mico atari umukozi w'Imana. Ubwo se musanze ari we ari umukozi w'Imana mu rwego rwe. Mwabigira muti? Oya ibyo bintu ni ugukabya. Abakozi b'Imana nta rutonde rwabo dufite, n'abadakorera Imana nta rutonde rwabo dufite. Sibyo se? Kandi ikindi umuntu mushobora kudahuza aho musengera cyangwa imyizerere mugahuzwa ko muri abanyarwanda muri n'abantu. Ibiduhuza ni byinshi, n'ururimi rwacu ruraduhuza. Yego. Umuntu se mudahuriye mu rusengero ntabwo mujya muhurira mu kujya gushyingura? Yego. Cyane. Mutahurira mu kujya gushyingura mugahurira mu kujya gushyingirwa. Abantu dufite ahantu duhurira hatandukanye, ntabwo abo tuvukana n'abo tuva indimwe n'ababugufi bwacu arabo duhurira mu rusengero. Ubu se abavandimwe bacu bose n'imiryango yacu yose iba mu rusengero. Noneho bazambwira abana bafite mu ngo zabo iwabo abana bibyariye batari abakozi b'Imana batanasenga b'abapagani barabajugunye. Oya ntago babajugunye. Bajya batuvanaho ubwo bujije bwabo. Anniversaire yagenze neza rata? Yagenze neza cyane. Yari byiza cyane cyane. Nabonye mwarakase gato, nabonye byari ibintu byiza. Yego. Nabuze ukonza ariko buriya nzaza mu uyu mwaka utaha. Uzishyura inkoko yawe. Uzishyura inkoko twakubikewe na Derine. Twabuze umwanya kabisa byaranze. Byabaye neza Imana yarahabaye. Yego. Wow. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane rero. Charlene nakomeza kurage ejuru atera imbere kandi ngira ngo yari anniversaire yo gushima Imana tu. Yego. Yari anniversaire yo gushima yo kwishimira imyaka Charlene afite, ariko by'umwihariko turi gushimira n'uwatumye ayimara.
iyo umuntu amaze umwaka wiyongereye ku yindi Imana iba yaratanze ingabo nyinshi zigapfa. Hari abantu batarwara giripe batarwara indwara zica batataka n'ibicurane Imana yahaye ubuzima. Iyo bariho imyaka igashira bumva bagomba kubaho kuko ibyica batabana nabyo, ariko burya baduhamba bose tunashyingura si abarwayi, bakumva ko kubaho bagombaga kubaho. Ariko burya kubaho nasanze bihenze. Kubaho ni ibintu bitangwa n'Imana, kuramuka ni ibintu bitangwa n'Imana, kugenda ukagerayo amahoro ni ibintu bitangwa n'Imana. Niyo mpamvu n'abantu bazajya buzuza imyaka yabo bajye bashimira Imana ko bayimaze, kuko ntacyo bigeze bakora ngo bayimare. Abantu bagera tekinike nyinshi zo kugira ngo babeho, ariko nta tekinike nyinshi umuntu yakoresha kugira ngo imyaka ye yiyongere. Umuntu ava muri ubu buzima atabishaka jawe. Yego, hari n'ababusigaramo nabo batabishaka. Nuko Imana yabikoze ikwiriye gushima. Yego. Ariko wenda ibintu ibintu by'urupfu no kubaho ubona ari ibintu by'ubwiru bw'Imana ndetse bukomeye. Ariko wakira gute iyo ubona nk'umuntu yinjirira umuntu cyangwa akibasira umuryango cyangwa akibasira umuntu runaka, akagira no ku rwego ku kwinjira mu bwiru bw'Imana ku bijyanye n'urupfu rw'umuntu, yararimbutse, yagiye mu ijuru, yatanzweho ibitambo, byagenze gutya, mbese ukabona yinjiriye n'ubumana n'ubushobozi umuntu adafite, kubera ko bene ibyo bintu byo kujya mu ijuru kurimbuka mu by'ukuri ni ibanga ry'Imana y'ubwayo. Ubyakira gute ubona umuntu yarengera, yasesereje cyangwa yasesenguye cyangwa yavuze akagera naho ubona ko yinjiriye ubumana bw'Imana cyangwa ibanga ry'Imana? Ugiye ku giti cy'indimu ugasanga amababi n'ay'indimu ugasanga bindimu watanga, ahubwo ugiye ku giti cy'indimu ugasanga hironje. Ndumva ari byo bigize gute? Ibyo byatangaza. Nibyo bitangaza. Kuko igiti cyose kigira imbuto cyera. Aba bantu binjirira abandi bakajya gushaka no kwinjirira muri gahunda z'Imana kwitwara abantu. Bariya nabo baratumwe. Bafite uwo bakorera. Kandi babonye ko bashyizemo imbaraga. Kuko ntabwo Imana ijya irwanya Imana. Ntiyirwanya. Ntabwo Imana yirwanya. Ariko burya na shitani ntiyakirwanya. Ni nayo mpamvu abantu bajya babimenya, ntabwo twahuza. Kuko nta naho duhurira. Abantu bahuza bitewe n'aho bagira n'aho bahurira. Bariya rero binjira mu bumana bwayo bagasobanura ukuntu abantu batagiye mu ijuru bagiye kuzimu banyoye amaraso ibiki n'ibiki, bafite iyo bakorana nayo. Yego. Ibyo bari kugira gute barimo barasenya, nta mukozi w'Imana ukibaho, n'uwo twari twizeye, n'abo abadayimoni banyoye amaraso ye bakaza kubishimangira. Hari abasesenguzi dusigaye dufite kuzimu bahawe amakarita na shitani kandi baza bitonze barimo barasesengura kubyumva. Rero nabo baratumwe kandi bari mu kazi kose, kandi uwabatumye donuwe kuko ntabwo Imana irwanya Imana. Uvuze ku byo kunywa amaraso, iyo umuntu abivuze muri iyi minsi abantu bahita babimenya. Ntabwo nkunda gukora inkuru zivuga abantu, ariko iyo ari ngombwa ndabavuga, sibyo? Ubundi uramutse uvuga abantu uza abantu uri kubaha Imana ntiyazabiguhora, kuko burya no muri
yego ariko ukaba wakica abaturage 50 ukora abandi igihumbi ariko iyo baje kuvuga baza batema bica barimbura nta n'umwe uramutse uje hano ukavuga umuntu harimo icyigisho hari icyo byaba bitwara ntacyo wenda tuvuga kuri ibyo ngibyo byo kunywa amaraso urabona mu minsi yashize hari umupasiteri wadutse niba ari umupasiteri niba ari iki ntumbaze avuga yuko ngo ari mu bantu ngo bagize uruhare mu rupfu rwa Pastor Theogene ngo banyweye amaraso ye n'ibikiri ibintu byinshi nyine ndetse uwo mupasiteri ibintu yavuze ikimenyetso cy'uko byari bikomeye umuntu wese arabyumvaga akikanga ariko akavuga ati uyu muntu nawe arimo ararengera birakabije ku buryo umuntu wese yavugaga aba bantu batakambiye ribu bavuga bati ubugenzacyaha rwose bukwiye gukurikirana no muntu noneho yashinyaguriye mama pasiteri Asiya arakabye ndetse biza kurangira uko abantu bamwe babitekerezaga cyangwa babisabaga ariko bigenze ubu ngubu ari mu maboko y'ubugenzacyaha uriya muntu wamwakiriye ute wakiriye gute ribu yamutaye muri yombi ni nka mama Sharirene ndabizi ko ntabwo wabura kubikurikira kuko ibintu bibangamira umuntu cyangwa byibasira abantu ampolice muri iyi industry ya gospel ni yego ntabwo wabura kubikurikirana ndabizi kuko urabyanga nkawe ni wabibonye ute kumufunga wabyakiriye ute hari igihe bafunga umuntu abantu bakavuga ati mana weti baramuhoteye ati ni umukozi w'Imana nyine ni najye kwiga n'ishuri ry'Imana imushyizemwo nuko none wabibonye gute mama Sharirene urumva ntago rero Imana yagutuma ngo uze ukorogoshora ubwo se kabiri kangahe babibonye ku Mana Imana iza kuvuga ibintu byayo igira ngo abantu bakizwe ariko ntago isigirimbuye umuryango ari amagambo nk'abana batewe ko nzi ko bayisenga Asiya watewe ko nawe ayisenga Imana yajya gushinyagurira Asiya muri rura rwego kuko Asiya yayikozeye iki kigeze kuri rura rwego biriya rero ni strategie z'abadayimoni kugira ngo abantu bavuge ngo nta mukozi w'Imana ukibaho nimba tewe yaragiye kuzimu nimba yarakoreraga Satani nimba bari baramuhaye amafaranga bya bintu byose buryo n'abandi n'abanyamitwe bagize gute baratubeshye ubwami bw'Imana buve mu bantu kandi umenye ko twebwe ari twe tumenyekanisha ubwami bw'Imana mu bantu hanyuma biriya bintu narabibonye nubika umutwe numva ntayo mutwe noneho rero ukibibona rero wigeze utekereza ko ubona yarengereye ku buryo nawe wavuze ati ribu noneho uyu muntu oya ahubwo naravuze nkubwire hari ibintu byinshi bikorerwa aha kandi bigize ibyaha ngewe nkubwije n'ukuri ibi bintu nibiguma aba bantu bakorera abandi bizazana ingaruka zo kuzicana cyangwa kurogana sibyo hazavamo ikindi kintu noneho naravuze nti hari ibintu bajya barebera ariko njya mbona ko wenda leta bafata abantu nk'abana babo sibyo bakanga guhita bahutiraho nubitse umutwe ndavuga inti nanjye ndaje ndebe ribu njya numva ngo yirirwa ifata abantu nidafata uyu oya ntibazongere no kuvuga ngo baragenza ibyaha byabizaniye ibimenyetso barabyifitiye niba adafata uyu muntu ndahita amenya ko harimo akabazo kuko umuntu araje yivugiye ko yishe yanyweye amaraso avuga ko ariko kazi akora n'abandi bantu ahubwo abo bantu yavuze nabo bazabashaka azabavuga numvaga ariko banza yaravuze ngo koko hari ukugira ngo amenyekane ntawamenye icyabimuteye ntawamenye icyabimuteye hano haba utuntu n'utundi jawe haba ibintu ngewe ntarabona ibintu nabonye hano nubwo nari nzi ko bibaho ribu rero ikwiye kubishimirwa cyane igikombe rwose kugufungura mu by'ukuri iyo umuntu atagiye kuregera baravuga ngo umugabo mgaseka imbohe abantu batwumve neza ntabwo turi kwishima hejuru y'uriya ariko ari ibintu umuntu ariko rero tujye tureka no kwigira abantu beza ngo turenze n'igipimo ubundi tutanishimye twababara ubu senge kuvuga ngo mbabajwe nuko bamufunze uriya mugome washinyaguriye Asiya muri rwa rwego ahubwo bazamujyanane n'abamufashije ntakagende wenyine iyo umuntu witwa ngo ni umunyamakuru aza hano
umuntu akamuzanira inkuru y'ubutindi n'ubugome imeze kuriya akabinyuza ku gitangazamakuru cye ahubwo ntakagende wenyine bakwiye gushorerana bose bakabajyanana. Ariko abanyamakuru burya rero hari aho abantu ntabwo mbavugira kuko nanjye ndi umunyamakuru ariko ese iyo nkuru uba wemeye ko inyura ku gitangaza amagambo umuntu yavuze w'umugabo mukuru ubihagaze uvuga ati nge none ari kuvuga ibintu biri mu isi y'umwuka ariko uvuga ngo ari no kubivugira kuri channel yawe ariko nyine ndi kuvuga nge umuntu araje ati Imana yambwiye urya cyangwa byagenze gutya ikuzimu burabura sinerekwa ngo ndabyerekwa niba ari ukuri abanyamakuru rimwe na rimwe abantu bagiye babyumva neza sibyo bashinzwe se gutangaza inkuru zose ntabwo bazishinzwe zose ariko hakwiye gukurikiranwa cyane umuntu w'umugabo uhagaze ku maguru y'abiri akaza kuvuga ibintu kuko ni itangazamakuru ushobora kumwima umwanya wo kubivuga n'ubundi agakora audio akayisharinga mu magroupe ya WhatsApp cyangwa akajya akabipostinga kuri Twitter n'ahandi kuri social media mu buryo bumwe cyangwa ngiye kubabwira sinzi nimba warize itangazamakuru wararyize hanyuma itangazamakuru nta mategeko aribamo inkuru ikwiye gusohorwa igomba kuba imeze gute ese inkuru igomba gutangazwa n'umunyamakuru imarira iki rubanda nubwo ntize merita ibyo bintu nugupfa kuyora basohora ese umunyamakuru ahanwa n'inkuru yakoze byagenze bite Tubiza Ngo sibyo bintu wabikuye ko numva watwinjiriye Yiwe cyavaye Usikwagira ngo neza Nge ubunzi inkuru ngomba gukora kuri mama Sharirene nubwo niza tanu yanjye abana ariko ngenzi ibintu ngomba gukora ngomba gusohora ibyagirira umumaro abaturage ibyagirira umumaro abakirisitu ngewe buriya nge nakoresha n'amahugurwa abanyamakuru nubwo diplome hari nabo mbona nkabona barazitoraguye ntibazikoreye cyangwa nkavuga intaba abantu nimba ibi bintu bakora barabyigishijwe mu itangazamakuru ababigishije nabo diplome barazibye ahubwo rega buriya kwiga ubu muntu buri hejuru y'amashuri good ibintu ukora byose udafitemo nzakugurira ubumuntu ari igihe nyine bipfa nuko rero bishatse kwa ngo ntago ari ngombwa ko umuntu yakira jowe nta bantu ujye usubizayo benshi bazanye inkuru arareze ko mpamagara mbwe ati uri hehe ndabandi mu kazi ati mbo ati bunona mvuye kuzimu timengukiye kwa Rando ujye ubwira timengukiye kwa Rando no kuri bibiri seriye pe hari abantu babizi twari kumwe batagira ngo ni black mengukiye kwa Rando ati kandi Imana unyumvire ati Imana yambwiye ko iyi nkuru nyibanza kuyoboka Imana sawa rero urumva wayisugira kabiri uremera kuyikora cyangwa Imana ikwiye uguwe neza cyangwa uyikora uri kajoriti babonye bakanga ndabana gwiki ndabana igenda ubwira Imana ngo Jo yanze mugire kajoriti urumva ati nubundi niyo yaba kajoti nta yazakora ariko Imana ubanza ari impagasi yayo none nkamubaza se uvuye kuzimu zuhingutse kwa Rando tiba uri hese timagaze muri rompu wambaye utese timvuye kugura imyenda nyine yo mwisi ariko akumiro kari hano nukuri urumva Imana ifite umva ikintu cyantangaje none namubwira nitega moto unsanga ahantu ndi sawa arambwira ati nta mafaranga yo kwisi mfite kereka umvaze kereka nimbanza kujya kuvunjisha ayikuzi ngaracyafite ayikuzimu bita nk'upu bwawe urahica hari abakozi Imana aho hafi navuga ni muze mu nsengere ndaganywe ibintu duhura nabyo rero mugani wawe mama Sharirene nibyo biriseri ibyo byambaye umuntu yakubwira ngo mvanye amafaranga ikuzimu bagiye kujya ngo ntiyabona uburyo atega ubwo ariko nabwo ndari kumubwira ngo atega moto kubera abantu bari kunyanga twatubari tukareba uwo muntu arinde nyine biza kurangira senirizinga rero hari ibintu biba hano kuri social media nyine umuntu yumirwa aha reka tuve kuri uwo rero mama Sharirene Tiribu irakababyara ati kwiye igikombe yarakoze kumufunga birumvikana none mu minsi yashize rero ngewe iyo mvuga abantu nuko ntago njya mvuga abantu ariko bazanye bwa mbere baba bizanye cyangwa bafite uburyo baje ariko oya turi no gutanga inyigisho abantu baranze turi guhugura abantu
hari umuvugabutumwa cyangwa n'umwevangeliste cyangwa nushaka umwite pastor simbizi yitwa Elize. Elize ni umuntu ufite YouTube channel yitwa Isaro TV. Umva niba navuga ngo abantu barabizi baje no kubyumva cyane, nigeze nkora comment rimwe gusa icyo gihe abantu barananyibasira cyane ati Joel kuki wavuze ku mukozi w'Imana. Ndiko nabana ngewe ntabwo navuze ku mukozi w'Imana, icyo gihe ntabwo nanamuvuze nabi, nanavuze gusa ati ngewe niba umuntu avuga yuko akorera Imana yo mu ijuru neza, ntabwo ivuga butumwa rye ryari rishingiye kukwirirwa sebya abandi bantu bose bari muri industry imwe ko ari abakozi b'Imana, avuga uburyo bakorana n'imyuka mibi, avuga uburyo bagikuzimu, avuga uburyo bamwe ngo bahawe amavuta y'ikuzimu, avuga ati gusa ugasanga mu kanwa ke nibyo yirwa yamamaza. Icyo gihe nanatanze comment ivuga ati ntabwo umukozi w'Imana yarakwiye gushingira ivuga butumwa rye ku gusebya abandi bantu. Yego. Koko niba ibyo avuga niba ari n'Imana yayo gushyira ibyaha hanze by'abantu. Atari ko kwitagatifuza ukerekana ngo kari we mukiranutsi gusigaye, ukerekana ko ukoreshwa ngo imitangaza kandi ukiyamamaza mu bwenge. Vuga ati ngewe n'abarwayi barakize, abasida n'abasengeye ibyo bintu sinabizanye kuri kamera. Uri kubwira abantu ko utabizanye kuri kamera, ariko dini maniyeri ya publicité, hari publicité indirect n'irdirect urimo wiyamamaza. None nkavuga nti ngiye ibintu ndabikemanga. Icyo gira mvuze ngo ndabikemanga niho rero bampaguruki bihereye kuri we n'abandi. Puru barantuka koko Joel ikintu nagiye nkundira social media, na hari abantu nagiye mvugaho gutyo nitambukira bakantuka abantu. Nigeze mvuga kuri nibishaka Theogene kera agitangira, abandi ngiye ibi bintu ntabwo byemera gutya na gutya ibi nibi baranyibasiye, abantu bamukoreshaga ibiganiro nawe ubwe baranyibasira kabisa bya hatari. Ariko abantu benshi bagarutse kunsaba imbabazi nyuma babonye ibibaye ati yokoyo we tikuntu nakwanze n'ukuntu nagututse ngo wibasiye umuhanuzi w'Imana isumba byose, ati none burya ati ibyo wavugaga byari byo ntimujye mugira. Mu minsi yashize rero ababona audio zigiye hanze zivuga Elize aho yafasabye by'ubusambanyi n'ibiki bintu nk'ibyo, abantu nyine barihumirwa baravuga ati se burya no wa muntu nawe wibasiye abapozi b'Imana, yahereye kuri Bishop Rugagira abyibuka, akurikiza Apotre Mignone, akurikizaho ADPR adagaza, akurikizaho n'abandi bantu bose kabisa. Umukozi w'Imana wese ufatika agakubita hasi kugira ngo asigare kuri tere ari nka wenyine, abantu bose bamuyoboke ngo bagende abasegere bakira indwara bagire gute. Uziko yageze rigiye yibasira n'umuvugizi wa RIB ngo bamuvuzeho ngo ibiki n'ibiki ngo muri cano zibikora nabi cyangwa z'abantu babeshya abanyarwanda. Icyo gihe avuga yuko ubwo rusa azamujyana mu nkiko n'ibindi. Icyo noneho mbonye iyo audio ndikanga, none uyu ni wa muntu abantu wari warita abantu bafataga nk'umuntu mutagatifu. Mama Sharire, impamvu bikubajije uhuza gute uko kwitagatifuza kwe na biriya byavuzwe by'amaudio yagiye hanze ameze kuriya agaragaza faiblesse ziwe cyangwa ko nawe burya ari umuntu nk'abandi? Ubihuza gute na biriya jambo rivuga ngo imbuto umuntu abiba niza asarura kandi akibo ugereramwe abandi niko nawe ugererwamo? Niki wabitubwiraho? Ndabivuga mu buryo butatu, Imana nifasha nkabyibuka. Jowe amakosa abantu bakora nayo kumva ko umuntu ari marayika nta kosa yakora. Hari abantu bashobora kubyumva ko ari marayika nta kosa yakora, wenda babifashe muri kamere muntu cyangwa aribo bakoze ikosa ryo kuzibibwira. Ariko noneho hari n'igihe noneho babifata gutyo babibwiwe na nyirabyo. Yego. Nyirabyo akaza kuvuga ati ngewe nkora ibi, Imana inkoresha ibi, byagenze gutya. Nyine umva kitagatifuza kabisa, akerekana ko ari we mukiranutsi cyangwa umuvugizi w'Imana usigaye ku isi cyangwa mu Rwanda. Ikintu cya mbere gukora inkuru wirirwa uvuga abantu baba beza naho aba warabahagaze iruhande ukabafata. Gukora inkuru uvuga abantu yego, ukirirwa uvuga abantu kandi uvuga intege nke zabo, byo wenda simba ishyigikiye ntago ari byo. Ntago ari byo kuko hari ibintu byo gukora kandi byo kuvuga. Impamvu udakwiye kuvuga abantu n'intege nke zabo rero ni iyihe? Nuko nubwo utakoze ibisa n'ibyabo ariko nawe ufite ibyo ukora. Ntiwiba ariko wenda urabeshya.
yego ntiwiba ariko urabeshya ntubeje ariko oya nta nubwo wasambanya ngo ujye kubikora ariko waranamwifuje sibyo ntago waciye inyuma umugore wawe ariko wirirwa uteretana n'abandi muri make uwadushungura nta nkumbi yatuburamo bishatse kuvuga ngo niba muri ijambo ry'Imana ngo twese twaracumuye ntitwashyikira ubwiza bw'Imana bishatse kuvuga ngo umuntu ufatiye mbere ngo je kwerekana intege nke za mwene se kandi nawe uzi ko hari aho uzigira hari aho uzigira umujinya ukaza hari aho uzigira irari rikagufata ubu se mu basebya abandi ntago baje kwinyanyagiza ubushize bavuga ukuntu bakivamo ngo ukuntu bagiye bateretana n'abakobwa none se ntibagira abagore bishatse kuvuga ngo intege nke zigize gute zirahari nicyo cyambere wenda navuga kuri Elize kuba yakerekana intege nke z'abandi cyangwa ibyaha by'abandi yakumva nibyo bimushishikaje sibyo ariko hari n'ikindi kintu cy'ubugwari ibintu bitari byiza gufata intege nke za mwene so umuntu w'umugabo mugenzi wawe ufite umugore n'abana ngo mbazaniye audio urumva ni kimwe kuri n'impangara ngo uhangara n'uguhangana bishatse kuvuga ngo baba bakorera umugabo umwe kuzana ngo amabanga ya Elize atereta usibye yuko hari ibyo bibagirwa ubu koko abagabo badatereta bangana iki abagabo badatereta abagabo se ntibatereta kandi babakozi b'Imana ese wowe umusetse ngo aratereta wowe ntago ujya utereta ubu Imana ije ikabikomeka mu gahanga ibyo ukora tutareba ntago byaza bikagaragara muri make ntago abantu bakwiye gushyira hanze intege za bene se nimba abo bantu bakorana n'ikuzimu nimba abo bantu ari abakozi ba shetani nimba izo sengero zabo zitemewe nimba ari ibiki wibigira icyigisho kuko ikintu uri gukora ni iki uri kubwira abantu ngo burya abakozi b'Imana barapfuye barashize nta n'umwe ugihari ikindi menya ko intege nke zabateye nawe zagira gute zagutera aha rero hari ihangana ry'abadayimoni ryihishe abantu batarimo barareba kandi hari ijambo nasomye rirambwira ngo muri icyo gihe uzabarenganya azajya yibwira ko ari njye wakoreye ubu dufite abantu bibatije ko ngo bari gukorera iki Imana dufite cano ivuga ibintu utasanga ahandi hari uherutse kumpamagara ngo mu basesenguza aramwanga ariko jo ngo kuki utari kuntumira ngo nze nkora akazi k'Imana ndabasa akazi kahese hari abantu ushaka gushyira hanze ngaho nyumva ndabase wowe wahamagariwe gushyira abantu hanze atumva Imana n'ikimpagurukirije tiyabimbigire mu ako kazi kari kabi ndabani shati rero ako kazi ni kabi ntago ndumva ntabo mufatanya bikorwa ariko rero wasanga ari nabyo yaranamuhamagaye ahubwo reka nze nkubwire hari ijambo nasomye rivuga ngo mu nzu y'inyumba harimo ibikoresho byinshi ariko hari ibikoresho by'isoni nke hakaba n'ibikoresho by'icyubahiro ubizi ute nimba itaramuhamagariye gukora ibiteye isoni iby'isoni akadobo se bakabika mu kabati akadobo banyaramo akajori ntago kabikwa mu kabati kabikwa muri tuwarete umweyo se umweyo ntago umweyo ushobora kubikwa ahantu hari umwuko uri kunyumva nta nubwo rakerete ijye bikwa hari ikirushe ego igitebo ntago umuntu yakibikana n'ikirahure cyangwa n'itasi kuba rero yavuga ati Imana yarambwiye rwose iti aka kazi ngakore ariko ibaze kuba igikoresho gikoreshwa iby'isoni oya ndabikwemereye ni ukuri yaraguhamagaye Imana pe ni nayo yavuganiye nawe burya mu butayu ariko kuki uzayibwira uti kuki wampamagariye gukoreshwa iby'isoni nke kuki ntabitasi banyweramo kuki ntabikirahure cyiza banyweramo kuki ntabisafuriya nziza batekamo kuki Imana yaguhamagariye kuba igikoresho mu nzu y'inyumba igikoresho gikoreshwa iby'isoni n'ibiteye isoni urinda uba akajori wabaye ikirahure uzagenda urekarame yaguhaye akazi kabi yego nuko rero kureriza warurangije kurerize narindangije warusoje narindangije uko biri kose none se buriya mama Sharire hari ikintu wenda umuntu ashobora kwibaza buriya ari waganiriye n'umuntu biriya bintu wenda by'ubusambanyi katwe gutinya kubivuga mu mazina yabyo kuko biri hanze ari n'umuntu wafashe iriya audio y'ikiganiro akayishyira hanze buriya uwakoze amakosa aruta ayundi ninde uvuze amakosa aruta iyo uvuga ngo wakoze ikosa ninde nariko kubwira ngo bose barayakoze ariko uvuze ngo uwakoze amakosa uruta yandi
uwakoze amakosa kuruta undi ni uwabifasha akabijyana hanze kubera iyihe mpamvu ngiye kukubwira ibintu byakorewe mu ibanga bigusha bake sibyo ariko sha ureba aba bantu badukurikirana aho bari hose sibyo ni ku isi yose bishatse kuvuga ngo ni uburozi bahaye abantu bo ari benshi bahaye abantu bose iyo biza kugumana na Elize n'uriya muntu baryamanye n'aba bari babibitse ntabwo abantu bari gupfa cyane ariko reka nze nkubwire ubu abantu bamukurikiranye aba yahanuriraga kuko kubira byarabaye ntabwo bivuze ko yapfuye ntabwo twamushyinguye nta nubwo bivuze ko Imana yamutaye nta nubwo bivuze ko Imana yamukuyeho amaboko cyo gukora twe twayamukuyeho ntazongere kunsengera ntazongere kutubeshya gutya na gutya bishatse kuvuga ngo ibi byo kubishyira hanze ni ugusenya umurimo w'iki w'Imana utanibwira bura ngo ni Elize wasenyutse kuko ntago ndi buhakane ko Elize atari umukozi w'Imana simuzi nta na nimero ye ngira sindavugana nawe mubona kuri gusa numva yaritiriwe iki yaritiriwe Imana nubwo hari ibyo wenda yavuze bitari byo ariko hari n'ibyo yavuze biri byo nimba hari n'abo yishe mu buryo bw'ibyo yakoze ariko nzi ko hari n'abakize kubwe iki kintu rero kibaye uburyo uyu muntu wakoze ashobora no kuzahanwa kurusha Elize nuko yishe umurimo w'Imana muri rusange asenyeye Imana nimba hari ibintu abantu bakora bakihisha bagasaba Imana imbabazi tuza kwihanira kuri kamera none se ubihuza gute ibyo uri kuvuga na ririya jambo ry'Imana rivuga ngo urabikora Imana ikakureka yego ariko one day umunsi umwe angel izabishira imbere yawe uko bikurikirana urumva ubihuza gute njya kukubwira ijambo ryitwa ngo nzabishyira imbere uko imbere yawe uko bikurikirana ubuse tugiye kuvuga ko ari Imana yabishyize imbere uko bikurikirana Imana se ijya kubishyira imbere ya Elize uko bikurikirana yahereye ntabwo ndi kubihamya niko ndi kuvuga ijya gufata ibya Elize ngo uko bikurikirana kuki idafata ibya bariya bo bakoze bikeya hari umunsi Imana wenda nuko igihe cyabo kitaragera oya buri wese agira igihe cye kukubwira ntago ahangaha icyanjye we ntayerekwa nagize ntayerekwa afite ry'uko ari Imana yabishyize ahagaragara cyangwa ari strategie za Satani zo kugira ngo Elize ntazongere no kuvuga mwami Yesu ntazongere no gutinyuka kubera kari akantu kagize gute kabaye ibi byo ntago ushobora buri ubona yatinyuka kongera kuvuga ko ari we mukozi w'Imana usigaye wemewe gusa abandi bose ari abasatanike babeshyera Imana ashobora kumucisha bugufi nabyo birashoboka sibyo akagendera kuri regrage y'ubundi bwitonzi kuko ndabafite abantu ngenda mbona Imana igenda ibigeti yoroshye ikanda buto hariho nabonye sha hariho merutse kubona ndavuga ni uyu ni wa muntu nigeze nkugura asubiza kwa kundi hari umuntu nahuguye asubiza amagambo ateye ubwoba ariko ububanza mubwiye none havuga ati yego mama Sharire kano kariya kabaye gashobora kumutera noneho kuzabona ubugingo no kwitonda kurutaho kuko wenda hazaza abandi baruta bari ariko gashobora kumutera kugira gute kwitonda kakamutera guca bugufi no kwemera abandi bakozi b'Imana bikumva ariko umuntu wasohoye bino bintu akajya kwerekana intege nke ze ni ukuri yarahemutse kandi Imana izabimuhora bikabije kubera ko buriya kintu cyo kujya kwerekana intege nke z'abantu bituma abantu batakariza icyizere ku bakozi b'iki b'Imana ariko buriya ugira ngo biriya wenda yanakoze ntiyanabyihana birashoboka ko yanabwiye Imana ati Imana mbabarira nanduye ngusabye imbabazi ntibishoboka se ko Imana yanamubabarira naho ibyo kuvuga ngo ntiyagaruka tugiye kukubwira kugaruka se nge nta muntu wankanga ngo yakoze ibibi ngo ntazongere ni wowe se weza hari ijuru usugira nagaruka impamvu nagaruka ni imbabazi z'Imana ziduhoraho burya amaraso ya Yesu yamaze kukugeraho nta kindi kandi ikindi kureka ikibi wakoraga ugahindukira Kristo byagutera kongera gukomeza ikindi
abantu ku cy'amaraso ya Yesu batakimenya ko akora. Ubu mu myaka afite maze gukora ibyaha bingana iki? Mu myaka wowe ufite umaze gukora ibyaha bingana iki? Kuki se uyu munsi nemewe? Ntago nemewe kuko ntari umunyabyaha, ahubwo nemewe kubw'imbabazi nasabye Imana ikambabarira. Yego. Ngira ngo hano harimo ubutumwa bukomeye cyane. Erega abantu bose uzabona bakunda kuza kuvuga abandi burya baba bigize bo ko ari beza, kandi burya reka nkubwire hari igihe ikimuga giseka urujyo cyangwa urujyo rugaseka ikimuga. Ahubwo kimwe mu bintu mbona bigoye ni ukubona uri umuntu ukunda kuvuga abandi wowe uri muzima. Biragoye kubona umuntu muzima uri honete w'inyangamugayo uza kuvuga abandi bantu ukabona niwo muco afite. Akenshi abantu ubona birirwa bavuga abandi nta kindi bakora, ni ingegezi, ni amabandi, ni mayiwabo zo mu mwuka, ni imburamukoro. Imana imbabarire nta gutukana, ariko ndi kuvuga ubwo hari ibintu byinshi banshatse kuvuga. Nta muntu wabona ushishikazwa no kwirirwa avuga abandi w'inyangamugayo, habe n'umwe wabona, cyangwa reka ntibikunda. Nta muntu muzima ushobora kuza kuvuga bagenzi be hano. Nta muntu muzima ushobora kuza kuvuga bagenzi be hano. Burya aba bantu bose ubona bavuga abandi, birya bavuga abandi gutya nibo baba babikora kuva ku cyambere kugeza ku cyanyuma. Yego, kandi kizakubwira ko ibyo bakora babizi ko ari bibi, ibeshyo bavugeho ubavugeho nuguhita baza bakishya. Ari ukuntu bafite udutsiko tw'abameze nk'imifunga y'ibijumba y'ijana, bagahita bishyira hamwe bakaza kubabazwa n'ijambo babavuzeho, ariko ntibibwire ngo tweko twirirwa tuvuga abantu umunsi ukira. Kuki batuvuga ntitubabare? Burya nta muntu muzima ujya uza hano kuri ntawe kimwe mu bintu byakwereka ubunyangamugayo n'icyizere ni ukubona reka ninde mukozi w'Imana muzima ukorera Imana by'ukuri w'umunyamwuka ushobora kuza akatinyuka akicara kuri kamera akaza gucunaguza no kuvuga nabi abandi bakozi b'Imana. Kabishwe niyo baba bavuga ngo badakorera Imana yeda wenda, ariko ndakubwiza ukuri ko buryo yabikosora, yabisengera, ariko ntabwo yaza kwirirwa acuraguza asebya abandi ku karubanda. Ntibishoboka. Urwego bigezeho kwirukana bwabo kamera bwabo, hari igihe Imana izabasekurana na burabo kamera. Harirukase tiritiri umugore wa runaka tumuguyeho, harirukase n'ubukamera bwabo butanabica ntibubakize. Burabo kamera rero n'ubufaranga bavanamo usibye kwishyura inzu uzarebe. Nta nubwo azi kwigurira ukweto rw'iryitano byo ndokurahiye yagurira super umugore we. Burabo kamera bwabo tuguye ku mwana wundi yabyaye, burabo kamera bwabo ameze nk'abasazi babahanze za kambuca na za suruduwi bakiruka ibyoya. Nta n'akamoto baba bateze, bagenda n'amaguru ya moto bayakura he. Tubonye undi mugore wa gatatu yinjiye n'ubukamera bwabo, bajya kuganiriza abagore bakajya kuganiriza abana babo. Tuguye kuri musaza mushiki we turamuzanye burabo kamera. Imana izabahambana n'ubukamera bwabo, burabo kamera bwabo bw'inyatsi. None se ivuga butumwa Mama Sharire, wenda hari icyo nakubaza. Abavuga bavugwa bashyira hanze abandi bahawe ubutumwa, ariko se abantu basohoye bari kugaburirwa bino bintu byo baritwara gute? Kukubwira hari ibintu bitatu ngiye nabonye hano. Ura nubona abantu bafite cano zivuga abantu burya bakurikiranwa n'injajwa n'amasuka. Umuntu muzima kuri ni bene wabo baranturibona nta nubwo baha impugu. Dufite abantu, ari umuntu uherutse kuntumira kuri cano ye, ni umuntu ureba ariko agira ubujajwa, nta jambo ndabona rizima. Ahozaho injajwa. Naravuze nti Mama Sharirene, Imana ya Isiraheli igiye kumbona kuri iriya kamera nayicayeho fasha ibiryo by'abana nkajya kubihimbwa, afazari bazarindira ubuvungukira. Naramubwiye ntumva rero cano yawe irebwa n'injajwa, fata ibintu bizima Imana yampaye nkabibazanira, kandi bakunda ibintu byo gushyushya inkuru n'ubutiku. Wenda nawe nibwo umbaza mbabara nta kiganiro nguha, ariko umuntu naho yaba atarebwa
afite abantu 100 kuri channel ye nzi ko ari ubutumwa bwiza najyayo uri kubyumva aba bantu rero wibaha impuguro dore ibiryo ngibiriya birateguye hano kuri kamera hari ibyo kurya hari ibitera inzoka uri kumva hari ibitera diabete hari ibiza kwicuka rwara indwara udateze gukira hari ibizagukiza hari n'ibitera imbaraga n'ibirinda indwara n'ibyongera amaraso buri wese rero arya bitewe n'inzara afite cyangwa n'ibyo akunda nimba ukunda ubujajwa ujye ugenda waruri aho buri burahari umuntu yakwibaza ngo kubona ibintu by'ubujajwa ari byo birebwa cyane nuko injajwa ari nyinshi ese ubwo ntubyumva injajwa burya ni nyinshi abantu bakunda kumenya amakuru y'abandi kumenya amakuru y'umurwa abantu baba bashaka kumenya amakuru y'ibyacu byo mu ngo kuruta kumenya igihe Kristo azazira abantu bumva bamenye ubuzima bwa mama Sharirene noneho ibyo bigeze hehe noneho bimeze gute ariko ntumubwire ngo umwuka ari kubwira iki amatorero abantu bakunda izo nkuru impamvu rero ubujajwa bugwiriye nuko n'injajwa zumva ubujajwa ari nyinshi ariko abashaka byari umuntu wambwiye ati sinshobora no gufungura ikiganiro cy'abari abantu ati mufite abantu ndeba hakurikirana cyasohoka nkabandarebye ahandi sinjya ndeba kuko nzi ko nta cyiza buri wese rero azajya yiyarira joro ujya kuyoboka amana bazicyaje ko hareba nujya mu busutwa bazi ko ari ubuzajajwa agiye barase waba ubabuza bigakunda cyeka niba hura na Kristo yewe ngira ngo ni ibintu byumvikana kandi birimo amasomo akomeye biranababaje ariko birababaje mu by'ukuri kubona abantu hari umuntu twarimo tuganira no munyamakuru mugenzi wanjye ukora inkuru zisanzwe nyine z'abastari basanzwe aba batari aba gospel ntabwo atari ko jo ati ngewe nsigaye numirwa tuzi ko muri gospel mu bintu by'Imana ariho hasigaye ubusutwa gusebanya kwandagazanya inzangano n'ibiki byose atuzi ko ibi bintu mu bantu bisi bitaba tuzi ko nagize isoni mbura nicyo gusubiza wa none se jo reka nze nkubwire hiryo jambo yakubwiye siko kuri buriya rero baduciye amazi bazi ko turi abantu batagira umumaro ibintu byacu byose barabifata bakabitesha agaciro ariko si Imana nicyo yashakaga Imana yagira ngo izina ryayo ryubahirwe muri twe none izina ryayo riri gutukirwa muri twe hanyuma haryo maze niyo ututse leta nyine uba witeguye hanyuma watukisha izina ry'Uwiteka ukumva ko uzabaho widegembe ubona iherezo ry'ibi bintu bizarangira gute Imana izazana imihini Imana imihini izatunyuramo jowe dodorahoni hari ubwo uzapfa vuba izajya igenda idukoramo gakeyidukoramo zabonetse gupfa zatinda gupfa ndebe uko Imana ibagira izabagira njye se ndihi naye ndi umuntu ndeke kwigira umutagatifu nanjye simvuze ngo izadukoramo Imana izaza izatunyuramo ibi bintu byacu dufata amazina y'Imana ubazi zasiga ihinduye ibintu ngo kiranuka TV nyumvira nk'uwo mwana ni gute ufata channel ukayita ngo kiranuka TV wayise kiranirwa TV ngaho kiranuka gute Ezekeri ntumukira arakatsinda araje agushyire hanze aravuga izuru ryanjye yararivuze ijisho yararivuze amano yarayavuze nimba hasigaye umusatsi nawe azawuvuge niko ufashe cano uyise kiranuka nimba ari kiranuka ashyiraho ibikiranuka nimba rero atari kiranuka yihindurire uyite kiranirwa sibyo urabungana twakamera ujya gushaka ngo abandi bagore bakabira abakozi b'Imana bafite ako kazi ntago ndimo kukumva hari n'izitwa ngo zaruhuka wavuze ko ari zaruhasa muhindure amazina muhindure mwibyitirira Imana ni muhindure mushireho ngo ubusutwa TV ubujajwa TV ubutindi TV ubwicanyi TV indimi ndende TV ariko mwijya gushyira amazina y'Imana aho nazina wakoramo kamera iyo myanda biyishye oya kamera bari ngo mwihereye izina ngarayita indimi ndende TV Gahinda TV bujajwa TV busutwa TV genda bari kubivuga ariko wivuga ngo kiranuka ngo ujye no gufata ama audio y'umugabo mugenzi wawe ufite umugore n'abana uze gutera intimba umugore n'abana be
yo Yesu urababaye ngo harya ngo muramvuga bimbuze se gutaha muri etaje soko se no kurya ifiriti munesha umutwe Joel usikuru mbameze maze igihe ndikurira birababaje nubwo mubivuga mukumva turaseka ariko nyine birababaje ubona ari gospel gukorwa cyangwa n'ibindi ko abantu bose babyitsindagiramo tubyitera ngo ni gospel ubona nibamba barira bagahindura amazina ubona turi gukora gospel cyangwa n'ibindi turi gukora turi gukorera inda zacu zidateze kuzura izinda sha wenda muzarohe umva reka nkubabwire wenda uzarohe mute turi gukorera inda zidateze kuzura kandi ndareka nkubwire iyo upfuye urayipfumbata iyo umuntu apfuye nimba hari umuntu upfa ntayipfumbate nta muntu ndabona upfa ngo amaboko yashyire ku mutwe nikunda turi kuzuza inda zidateze kuzura niyo mpamvu bene wacu twabamaze ngo twumvise amakuru harya yitwa nde wa muhungu wa wundi wavugaga wavuze tuzamubenura umuntu nibishaka Theogene umuhanuzi w'Imana twageze ku mugore wa nibishaka twebwe se tuje tujyanye kamera ku mugore wawe mutakibana wibwira ko ntabyo yakuvuga ubu tugiye kwa Justin umugore we tukamuha kamera batakibana we ntiyavuga tugiye kwa Pastor Claude tugaha umugore bari kumwe n'uwo batandukanye bo ntibavuga ngo tugiye kumva ibyo umugore we babanaga nawe n'utandukanye nawe yavuga nta bintu birenze izo kamera zanyu koko pasi mwagiye mujya gutabariza abashonje bagakurikiranwa n'abadiaspora bakabagaburira ariko kugeza ubwo umuntu aburi inkuru y'uwaguye akababara zinonyatse rero babuze inkuru barababara barababara hagira rero inkuru idahagaragara yokoyo we hagira inkuru idahagaragara harya wa muntu watwitse nini Mbawazi ntabyo nzi imba yaratwitse umwe bavuze ngo yatwitse umugore we ntabyo nzi nimba yarabikoze yaha inkuru ya Bowazi irabotse Imana iratugaburiye ariko nta kuntu Imana yabagaburira mutabaza imitima y'abantu nta kuntu Imana yabagaburira mutanitse abana ubu si imbere mwaririye nibura reka muri kadasiteri karitsiye wayimutsemo ubu se nibura uzi kugura urukweto rwa desi ikote ry'ibihumbi 500 uraryambara wowe wari wambara isogisi rigura 20,015 byahebye ukandi none se barimo guhemuka inyungu bafite niyi ko nubundi ububare barabutera kuri buri bufaranga gakuramo inzu hagakuramo mituwere hakongera hagashinza rikagaruka izina ry'Imana bari kuri tukukisha bungutse iki waguze imodoka nibura ufite kamo tugendaho bungutse iki bari gusenyera Imana kugeza ubwo abantu bose batwita ibicucu by'abarokore bya bicucu by'abarokore bya bigoryi by'ibihanuza niyo mazina turi kwitwa hanze kubera abangaba ngira ngo hano harimo ubutumwa bukomeye cyane ndumva ari naho nasoreza kino kiganiro abwirwa menshi akumva na beneyo kandi buri wese akosore nyine bitagenda neza niba tuvuga ko dukorera Imana dukora ivugabutumwa nimureke koko dukora ivugabutumwa kugira ngo dukomeze kwagura ubwami bw'Imana reka mbashimire cyane kuba mwari mudukurikiye ibiganiro nk'ibi nakagaruka kuyoboka Mana TV mwakoze cyane kudukurikira ushaka nimero za Mama Charlene uranyarukira kuri Mama Charlene official nimero zibuzibonaho ukanabona naho uzajya umukurikira ugakora subscribe kugira ngo ibintu byorohe uretse ko naho ngaho kuyoboka Mana nimero ye ngiyo iba yanditse ku kiganiro Imana ibaho umugisha rero kuba mwadukurikiye bye bye Mama Charlene katugushimire cyane kuba nawe waduhaye umwanya wawe ukatuganiriza nuvuza amagambo akomeye kandi ubabaye kandi ndakumva cyane kubera yuko ibintu biri muri gospel yahanga twitwa ngo turi gukorera Imana biteye agahinda mu by'ukuri biteye kwibaza ibintu byinshi ariko nge ndumva ngarutse mu biganiro byanye nkuko byahoze kuko hari igihe cyageze nkajya numva neza
nabuze ikintu mvuga bigatuma ntuza hari n'ibiganiro nsa n'ubihagaritse ariko ndashima Imana yuko ubu ngubu noneho numva rwose maze kwiyakira kandi numva ngarutse nyine mwivuga butumwa nkuko ryahoze reka rero ngushimire cyane kuba watuganirije Imana iguha umugisha ni kimwe nuko kandi abantu bifuza amafoto meza na video mu birori bitandukanye basura kuri Instagram yitwa Inyundo Image cyangwa bagahamagara kuri nimero ya telefone ya 0785566215 ubundi tubagahabwa serivisi nziza nyine mu buryo butandukanye reka mbashimire rero mwese Imana ibaha umugisha wakoze cyane amen